Ese nashatse n'ikintu wanzaniye muri iyi mibu kuko mamara y'amashyamba. Hano nkanjye ndi kuva bicaye. Uyu mukobwa ni Rasa ku ntego, rasa ku ntego. Reka nkubwire rero, wa mukobwa we, wumva urabona ko ndi umupfapfa. Urabona ko abana banjye bamaze kunciraho. None njye ntabiramo ndi kumwe ruhare. Nireba amabaka yawe, yabutekereje ushaka kugira ngo nkubwire icyo nshaka kukubwira. Ngira vuba, nyuza mu magambo make menya icyo ushaka, kubera mfite gahunda n'abatibe hariya hirya tugiye kujyana ku mazi. Ntiyi ndabizi rwose ku rungano rwanyu mubaga mufite, urareba ko ibintu ibyo muba mubifite inkuru byose. Ahubwo njyewe umva ikintu ngiye kukubwira. Urabona ko inzu yanjye nayivuguruye, abana baje bose banshyizeho, barashatse. Nagiraga ngo rero umukobwa mwiza utemba itoto amaso yawe zikamasaha, ndashaka kugira ngo ube wambere, ube waza mu mwanya wawe gatari mbe nakuvugira. Umugore? Umugore wanjye wamuze? Umukobwa mwiza rwose, reba nkabona iyo utambutse reba. None se muze, ubwenge bwawe buri gukora neza? Ufite ubwenge muri ugu mutwe cyangwa n'ibikoma byuzuye? Ya, umukobwa mwiza. Yewe, urabona nyine umukobwa mwiza, urabivuga, umukobwa mwiza. Yewe, Umukobwa mwiza nkanjye nkaza nkabana nawe muze utazi no gukaraba? Ariko yewe. Ubu se najya gukaraba, najya kujyana kuri wese, najya nakora iki ko utangira no kubisohora muri ugu munwa? Mbabarira, mbabarira, njyewe mfite abatipe tubana, tujyana ku mazi, abantu bazi gutanga keya. Umva, naho wowe si ubu wamara iki? Ubu najyana nawe mu buriri tukaryama? Wese iyo mukobwa jewe iyo uri gutambuka rero hariya barembo ngo bagura ukuncoto bari ibyo ngibyo byawe rero, ariko nyine. Gushotora, jya ufate agatambaro ufuke mu maso, kubera njyewe sindura urugero rwawe byose. Uzi uko ngana n'umwuzukuru wawe? Iyo mukobwa. Kana nijyandara njyewe wajyana. Koko wambabarira. Ah, reka nijyana nuko nyarukuru kera. Kubyuka neza nabyutse ati: "Imana ari kubona iteye neza fresh." Ngende nyikuze neza, banze we n'ukuri uyu muzingo wanjye kuyigonderagize muri iyi minsi ntibikomeye. Mubera abana, mubira. Ayo se y'umuryango waransariye, barabandoze, byagenze bite? Twagusariye gute se? Urabona n'agapapuro kanjye akantu agakeke kavuye Dubayi, twagusariye gute? Cyane murashaka abandi musariraho umusaza byose kuntesha none. Ariko jewe ndi VIP, jewe nibo. Mureba abandi musarira. Umubera bari kumubera se, ubivuyemo se, ninywera amazi n'izindi. Jya ufate agatambaro upfuke mu maso ntumbwire, kubera njyewe sindura urugero rwawe byose. Uzi uko ngana n'umwuzukuru wawe? Koko wambabarira. Ah, reka nijyana nuko nyarukuru kera. Rwose ubuzima nzaguma mu njyenyine zajya nta mukobwa nawe. Uri kurira. Kurira nyakurira. Aya ni amarira. Umuntu w'umusaza. Yize amatsiko warishishwe n'iki? Umwana wanjye ukamukwira. Ndabona umugore wanjye. Wawe sinzi ko wamushyinguye. Si wamushyinguye se? Wagenda ukamutabura. None mubwire mbi. None se nyogokuru si wamushyinguye cyamwibuka? Si wamushyinguye se cyamwibuka cyamwibuka? Nanjye mwana wanjye. Yego. Sinurababarira. Inka ya mugabo. Kandi nubwo sasa tugupfishije uhagaritse. Buri soko reka mubwize ukuri nane na rimwe. Ntabwo ndamateka. Mwana wanjye. Umwana w'imyaka 15 usaza imyaka 80 rugenda Rwanda Afurika mu Rwanda wabira uturekeye kandi twe tubishoboye. Ariko nanjye ubwira yararaje ubusuku ugiye gusubira ku ishuri ubu kureba ukabona utababona. Ndabona ugenda uramukobwa ndamushaka. Ariko nanjye turawekanyiriyeho rero. Byagenze gutukuza. Yewe rero turahuye. Nawe mba ndagasohoje. Ni ibyo kugira kango mu binyejana. Kandi urabona ko nyifite agatutu cyangwa buri munsi meze fresh. Karavuga ati ariko mwese mwarasaza abiwanyu bose. Ati twasaze iki? Kaba kamenya umuceri badabimenye. Ntibamenye ukuntu kakubabara. None uri kurira. Mwana wanjye ahubwo reka nkwereke. Ejo uzi ko nakubwiye ngo uraje kureba za nka ziri hepfo mu gishwati. Wewe ugenda mu gitondo. Yego. Umubwire rwose umubwire uko yagaruka akayigira akaba yaba. Uretse gato. Ureka ndumva amamagaye wasanga ari uhamagaye ndumva amamagaye. Ndumva amamagaye. Kacha numve imva niwe. Niwe. Mubwire mwana wawe se. Gusangira abakobwa n'abasore.